Ibyo turi kubabwira ni ko kuri Titi ni inshuti yanjye magara, turakundana nyine like best friend, arankunda ndamukunda. Reka nkwereke kanze ndebe ko nza kubona Titi nimba nyuma aranyumva muzane bwa nyuma cyangwa nyuma nubwo yaba umunota umwe iki kibazo tugishyireho umusaraba kirangire burundu tumenye ko kuseka njye iki kibazo kigumya kugaruka kicyuzuyemo ahangaha abantu barimo baracyimbaza abantu kugira ngo kiveho burundu tujye tuganira ibindi ariko mbere hano hari umushuti turi kumwe bitira amakuru witwa Nduraganahe Nitwa Sot Official mbi Kigali Kicukiro. Nta muntu witwa Sot Official ubaho ku isi yose. Ok, nitwa Fabrice. Fabrice, uri Kicukiro Fabrice. Fabrice, uyu munsi uri kuganira na Nyambo, urashaka kumuganiriza iki? Hari ibibazo mfite nshaka kumubaza nka bibiri. Ibibazo? Ndaguha bibiri. Wowe ndumva ufite ibibazo byinshi. N'ubundi byonyine. Ok, bibiri. Ok, twagiye. Ikibazo cya mbere ndi bumubaze hari inkuru imaze iminsi iri kuvugwa mu babyinnyi hagati y'umuntu witwa General Benda ndetse na Shakira tukumva turagenda hwihwiswa yuko hashobora kuba ngo gutandukana kwabo couple ya Titi na Nyambo ashobora kuba hari ngo ukuntu harimo utuntu mwindani nadusobanure bimeze bite kuri iyo kesi Nyambo na Titi kuba yaratandukanye kuba General Benda yaratandukanye na Shakira bikavugwa yuko ngo couple ya Titi na Nyambo hari utuntu turimo nyine shobora kuba harimo nyine kwe yadusobanurira uko bimeze turimo gute ndumva mvura aho gutandukana kwa Shakira na Titi oya ngo Shakira nande na Benda bikavugwa yuko nyine kupe ngo bashobora kuba ngo baragize uruhare mu gutandukana kw'iyo kupe badusobanurira nyine neza ikindi kibazo ni couple crushers ba bantu batangira amakupe barayamaze ikindi kibazo abanza agire urabisubiza nyuma iki cya kabiri ikindi kibazo ndi bubaze Nyambo ese abona crush cyangwa umubano afitanye na Titi bishobora gukunda ko bashobora kuba bagera aho bakora imibonano kubera wenda umubano wabo bafite n'ibintu baziranye mpuzabitsina aho bakora iki bakora umubano bafite mpuzabitsina byashoboka yuko bagera kuri iyo level cyangwa barabirangije ikibazo cya mbere reka tumukore umusubize kugira ngo umengerageza ndonde sibyo sot sawa sawa warakoze cyane sot ikibazo cya mbere ibintu by'uko amakupe muri Kigali mu yamaze we na Titi bitemeze bite ngo mwe kuzikorera ubwicanyi budasanzwe first of all njye ntago ndi couple na Titi yabivuzemo kandi ntago turi couple icya kabiri gutandukana kwa Shakira na Benda nanjye nabibonye nk'uko mwabibonye yabishyize kuri social media ntabwo nzi ngo bapfuye iki ntago kandi nta nubwo ari ngombwa ko mbyinjiramo kukorega couple hari ibintu bashobora kuba batumvikanye uyu munsi bagafata umwanzuro wo gutandukana ntabwo nari kujya kubaza Benda ngo mwapfuye ikipe ibiriya byose muri kubona biri kuvugwa ntago njyewe nzi icyabiteye nta naho muriye nabyo ikindi kuvuga ngo ngiye ngo na Titi nese ubwo ngiye na Titi twakorera iki se Benda na Shakira kugira ngo batandukane twaba twakoze iki ababwiye bakita bo kubera ba besti ko ibyo biri trend oya umwanzuro uri w'abantu bakundana ni uwo bafata ku giti cyabo nta wundi muntu byinjiyemo so hanyuma wowe na Titi yifuje kumenya igihe muheruka gukora imibonano mpuzabitsina icya kabiri none se ababesto gute bakorana imibonano mpuzabitsina ntabwo ibyo bintu bishoboka is my best friend ntabwo ibyo bintu mu nzozi ntabwo twabirota gute se biciye mu zihe nzira byaciye mu zihe nzira se byagenze gute
Iti. No. Iti, mbura rugwa ya mwana agushora gusaba gukora imibonano na mpuza bitsina nyambo, rikwa huzure. Ariko harassment mudukorera shamana yaje. Ntagari nje ariko na abantu barimo barabibabaza. Ameze fresh kabisa. Ariko reka reka kamubwire. Kamubwire. Umuntu uvuye kuri live akubashije ibintu ndavuga se mana we. Ariko ari sudi nawe uza n'abantu babaza ibintu nyine nawe ubona. Uzaje arajya kubaza ibintu by'imibonano koko. We si we bararyamana. Bistro bararyama. Ariko hazagira ikibazo na kimwe mu nzima unegrisha ahubwo ujye wumva igisubizo cy'ikibazo cyabajijwe. Naho ikibazo cy'umuntu wese abaza uko byumva ntabwo twese tubaza kimwe ntabwo byakunda. Ahubwo igisubizo kiba kimeze gute. Sibyo? Naho kuko ushobora gusanga arimo aranabaza ibyabaye ahubwo ariyo mpamvu twashaka kumenya nimba bitaranabaye. Ibyo ntabwo byaba. So ikiganiro kikarangira umwe ntashobora kuganira n'ibibazo namuteguriye kubera umwe ahinduka undi undi agahinduka undi. Noneho ndagira ngo dufate umwanzuro wa nyuma. Umva ibi bintu ngiye gushaka nta mu bishop uri hano muzane kugira ngo ibyo muvuga abisenge nimwibeshya mukabirengaho. Nagiye mvuga bimwe byaba abapasiteri abo bishop wabwiye Scorpio ngo nta bugingo buze. Ari mu mutima. Ari mu mutima. Ari mu mutima. Nyine turashaka kumukura mu mutima umukino mu buzima busanzwe. Happy one. Nyine rumba sudi ni ukuvuga byose ni ukubera imana tu natsinze mu nyambo ku itariki ya 16 z'ukwezi kwa cyenda hari mu mwaka wa 2023 umunyamakuru yarakubajije niba ukundana n'umuhanzi Titi bibabaje Titi yari atarafungurwa kuko ndibaza Titi yarafunguwe ukwezi nyuma yaho ibaza ku mwaka wa 10 amezi abiri nyuma yaho ibyo atariki mvuze. Umunyamakuru yarakubajije nimba ukundana n'umuhanzi witwa Malani Manzi urabyibuka icyo gihe byarabwoba ko nko mukundana n'ibiki n'ibiki uramusubiza ngo wamusubije yuko udakundana na Manzi Malani ngo ari uko ngo ahubwo ngo ni inshuti w'inshuti yawe nimba mbyibuka neza. Icyo gihe umunyamakuru w'inyarwanda niba wakubazaga icyo gihe uranamubwira uti kubera n'amafoto yari yagiye hanze muri kumwe icyo gihe uramubwira ngo hano twahuriye muri BK Arena tuje kureba match ya basket ngo kubera tunaziranye dufata umwanzuro wo kwifotoza. Ariko urangije wongeraho akantu uramubwira ati ngo ariko umukunzi wanjye arahari. Bishatse kuvuga ko mbere yuko Titi asohoka wari ufite umukunzi n'ubu arahari. Ese ni wowe mbajije? Sorry. Bishatse kuvuga ko umukunzi wawe arahari. Uwo mukunzi wa mbere ya Titi yuko asohoka ninde cyari arinde yimba akiri uwe
ikibazo njyewe ntabwo umukunzi wanjye akunda ko mushyira muri social media ariko arahari Umuntu ufite ahangaha waje kumfasha kugira ngo kino kiganiro kigende neza arimo arafana ibisubizo byawe none si byo navuze ko njyewe mfite umukunzi icyo gihe nta na rimwe ariko njyewe nigeze n'ubundi mbabwira ko ndi single bivuze ngo mfite umukunzi ariko umukunzi ntabwo ari muri social media nta nubwo azikunda nta nubwo nyine akunda ko njye namumenshoninga mu kiganiro cyangwa se ahandi hantu bafite aho bahuriye na social media twamenyanye 2022 na rimwe na rimwe uri kurangira gutyo muhuriye he Murani Berisege yande y'umushuti wacu yari inshuti ye nanjye n'inshuti yanjye turahahurira turamenya witwa yitwa nduwo mushuti wanjye yitwa Teta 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 uramuzi Titi yego oya umuntu ntabwo wasubiza wavuga yego no se ko wanshyigikishije ya nuko wari unsubije ikibazo nayibajije yawe ubwo muri mu iperereza uzi uwo bitaga detective Derek ubu ni Derek ariko iperereza nta kibazo ubu turi mu iperereza rikomeye abantu mukundi ibintu by'iperereza mukurikira ntihagira hantu baza kwibeshya mu bibazo ndimo ndababaza muze kumbwira tumenye dufate umwanzuro wa nyuma ko iki kiganiro ndakirangiza ntabwo nzongera umurongo kumbaza kuri Titi na Nyambo nimba bakundana cyangwa badakundana aha niho hanyuma niyo finale turi kuri saison finale so iperereza nari ndigeze detective ari warumubajije izina ry'uwo muntu wawe twahuriye inshuti yanyu hanyuma muramenyana mugumya kuganira mu b'inshuti nyuma byarakomeje yego gusa njyewe ubu ntabwo nyiciringa nawe cyane njyewe titi njyewe namwitaga ngo ti teta ti dabo ti teta ndimo navuga hagati yanyu nyuma y'uko muhuye mwamenyanye muhanira nimero byakomeje gute umubano wanyu wowe na Jessica urumva haciyemo do uku kumwe cyangwa abiri bahita mita ngenda i Madrid muri Espanye urumva namuhamagaraga nyine ndi hariya Madrid muri Espanye hanyuma ugeze muri Espanye Nyambo wakomeje kujya ujya kumusura yego aho usenga inshuro zingahe ari muri Espanye ntabwo nazibara kuko ni nyinshi nkurikije igihe amaze ni kinini so niho wumva urukundo rwatangiye kumva umukunze kubera kumugira impuhwe mukunze njyewe nk'uko nawe inshuti yawe yajya muri Espanye ukajya ujya kuyisura bisanzwe erega wabyemeje ko ari muri Espanye none se siko mubivuze nikorata ni Madrid urazi Madrid si muri Espanye ikomereza hanyuma arashaka kuturangaza mbere kumva so nkajya njya kumusura bisanzwe nk'uko inshuti yawe yari iri ahantu runaka ko yajya kuyisura so urumva ko usura umuntu hari ahantu ni nako agenda nyine abona ko uri inshuti nziza so nyuma ari uko yuko avuyeyo rero urumva nk'inshuti yanjye nagombaga kumuba hafi ubwo rero abona nyine ko nkwiriye kuba inshuti ye magara nanjye mbona ko abikwiriye tuba inshuti magara gutyo Titi urimo urakorera amafaranga nagarutse ndi kuvugana n'umukanishi cyonyine nakwihanganira ni njyewe urimo urakorera amafaranga ariko atari aya mafaranga ibintu byose byaba bitegereje cyari emergency biri emergency nyine urumva yapfiriye mu muhanda kandi bari bari kuyinzanira I'm sorry gusa twakugira felicitation kuri icyo kinyabiziga niya nyambo ntabwo ari iyanjye
makuru meza titi nukayikuraho oyinyi oya ariko ni ya nyambo nyine urumva kandi urumva akenshi nyine urumva yatayifite mbanyifite akanje karimo karaza karimo bwato onuko muri sharing ubu ngo ese ufite umukunzi ari mu mutima reka mbabaze reka tuganire nk'abantu bakuru waba ufite umukunzi piti na nyamba afite umukunzi uburyo mwirirwana uburyo musurana uburyo mufashanya uburyo mwifotozanya amafoto ari private yanyu muri babiri mukaya postinga ibintu biri private ntago babipostinga birabiri public ntabira bisanzwe cyo cyavuga no uburyo amafoto emotions n'amaraga mutima bagaragara mu mafoto ko amafoto aravuga foto ya ufite amaraga mutima se buri ya bestie ngiye mba ndi gufata amafoto bisanzwe kandi of course nange nibyo ndamukunda nayo maranga ayo maranga mutima nago yabura kireka ubwo wowe nyimba hari amaranga mutima yandubonamo arenze ibyo bestie yeah so icyo gihe ntago abakunzi banyu babigira ikibazo na gito cyane kuko ntago wumva bakigira ntago twazongera kwifotozanya kandi njye na mukunzi wambana kuri best wanjye buzugo ngubwo umukunzi we yabashaka yabakunda ko nishimye kuri best wanjye ubwo usebwe yabashaka ko nishima Jessica nibyari uheruka kubwira tikumukunda muka ndagukunda besto akakanya isegonda rimwe ariko mara we I love you too akakanya yaza muri babi urugo rwanjye rero ikintu nabifuriza ikintu cyo kimwe nabifuriza kandi Imana icyumve ubu ikintu ni mu bibeshya mukakirengaho buri gihe wabaye bishop nababwiye ko wagombaga kuza ubu ni ngiye bishop ari ikintu ngiye kubasabira ni kimwe Imana izabafashe mu byareho ngo nakobwa kandi Imana izampa ubushobozi bwo kuzitabira ubukwe bwanyu buzabe mpani kugira ngo ibi biganiro nzabikina muri kado nzabishyira muri gift twatindije abana kujya ku ishuri Igorata somba rata sikwati dira bana kujya ku ishuri niko njya mbona abantu bakunda kuvuga ngo muri gutinza abana kujya ku ishuri nyambo urimo uratinza papa na mama kurya ikirori sha nago ndi kubatinza ubwigiye cyabyo nago kiranye nese shari wanjye ko nta gahunda aragira yo kunshaka nayigira bazagenda yeah ni ijambo rikomeye titi ni ijambo rikomeye umuntu abavuze ubundi imyambo waretse nkundi nka muryaga papa ubundi umuntu ubibona ute ubona ntari igisore mani cya fresh ubona na ubona ubona ubundi aya marido yabona ute urumva yabona umutuku n'umweru aya marido naha hantu urabona aha hantu abana batazajya bakinira hari hakurya urumva nge nawe twicaye hano nge nawe turi kureba Avatar cyangwa se Titanic twicaye muri ino ntebe urumva ibintu tukabijyamo neza ubundi bareze tugahabana ibyishimo urumva n'ubundi ko dukunkunda kare uko gusuta nkunda ngo nk'umugabo ubu guhindura titire mu mutwe byarakunaniye koko besti azura nkunda ku buryo bumva nakubera umugore none se suri hari ikintu twaye ugira ngo suri umukozi sha abuze kubona umukobwa usa nkaho ugikunda gukora sha adakoresha bya bice by'umubiri ari sudu uyu mukobwa ni ahantu wapfa kumubona kuva kuwa mbere bari mu kazi kugeza ku wundi wa mbere urumva kandi n'icyo biganira mu kuko ni byiza cyane ntabwo byo bimbaza mu kuko ni biganira byiza na nyambo kandi urabona abakobwa basanga nyambo benshi nyine okay ntago ari bose ariko nyine ukurikije na stories baziri imihanda sudi urumva abenshi nyine kabisa sudi nyambo stories baziri muhanda nyambo ariko imbwira ngo sinshyiremo sudi ndi kukubona wambaye umupira w'umuhondo ufite na mikoro y'umukara gute na gushyiramo urumva ndi kuri sudi onea ahubwo wowe niwumva sudi ukeke ari udashaka kunsubiza ariko bituma
urimo uravuga ibintu biri inspiring, biri very powerful. Urimo uravuga amagambo akomeye meza aryoheye amatwi y'uyumva. Urimo ndaga kuyivangamo no kuyeke. Yakomeze please. Nyine nimvuga sudi we nuyica uje uvuga ati yego nyine nibyo cyaka aho kugira ngo uce mu ijambo urumva rero urumva rero uyu mukobwa nyamba ariko urumva nari ndi gusubiza ikibazo yarambaje ngo ubona ubundi we ngo ubona ngo wanereta kubera iki imana nyine nyambo yuzuje ibintu bisabwa mwa bahungu mwe muri kuri Nora Yivu urumva nawe washeriwe na washeriwe Nora Yivu sinzi ko nyine wenda yabayiriho urumva ariko sudi uyu ni umukobwa pe nukuri kw'Imana nyambo ni umukobwa njyewe se subiza ukuntu nyine tuba tuziranye n'abakobwa benshi pe ariko uyu mwana kabisa arakubiye akubiye kenshi cyane wabonye kwa kundi muri betting ikipe ibikubiye kenshi uyu nguyu akubiye miliyoni uyu arakubiye cyane akubiye inshuro nyinshi kubera yuko muri Asudi iyo ubonye umukobwa ukunda gukora ukunda kuba independent apana kudependinga on someone urumva ibyo bintu muri ino myaka tugezemo urumva biba ari ibintu by'agaciro bro so urumva rero nyambo rwose gutera agapapu ntabwo byananira kabisa urumva gutera agapapu ntabwo ari ibintu natekerezaho ariko kubera ko nyine mba nzi ko ukunda iniga yawe urumva nyine mba ngomba guheza nyambo aya magambo kuko urimo urabitekereza uramuha igisubizo nyine amaze igihe kingana icyo bitekereza utyo none mbitekereje none biri mu mutima kibazo cyawe na kuri seri aha wabivuga ikinyambo mayese nisubirumva nabi kandi nyine yihaye igisubizo yavuze nyine ariko ikibazo kiba gihari ni uko nyine abona sheri wanjye mukunda kandi nyine ntabwo yakishimira kwitandukanya n'umukunzi ubwo rero nakomeze we besto umuntu wese afite ibisabwa by'umuntu wakubera umugabo say something umva mubwire sudi nyine titi n'umwana n'umuntu mwiza afite umutima mwiza afite umuntu akunda gukora nyine azi ikintu cyitwa gutigita akazi nyine no gukora akazi kabisa ni umukozi papa gigi yakwita ntiyagusha ntabwo wamucika ari ibintu by'akazi agutera injuga mpaka birangira ukamuhaye ikindi ndi agira umutima mwiza nyine arabyujuje pe ikintu kimwe cyonyine kibura ni imbarutso nyine urumva ikibazo njye nawe relationship iri hagati yanjye nawe ni ukuba turi inshuti magara kuko urumva njye mfite umukunzi nawe nubwo atari kubibabwira ariko aramufite yangiye twashwanyije aho kuba mwashwana ubu ejo ntabwo wabona benda yiyunze na Shakira kandi bavuze ngo bashwanye gushwana se nibyo jessica wishaka kudefanda uruhande utariho uramushwana se defanda uruhande rwa titi yakubwiye ko we byarangiye ejo ubu nta mukunzi agifite urukundo rwa titi rumeze nk'uburusiya na nusi uyu munsi baba bari mu ntambara ejo ukabona bagize agahenge bari mu rukundo ejo ukabona ubundi mwakundanye cyangwa niba byaraniranye umugani wanyu mukabiri umutima wanjye urashaka kugudefanda kandi ko mwatandukanye n'umukunzi wawe titi umukobwa wumva ushaka ninde ko mwakundana umutima wanjye urananiwe ntabwo nzasubirayo pe wivuga gutyo ejo tutazagaruka wose ubiyeyo nkahita mbibwira risudi aya ntabwo nzasubirayo mbigiye ariso ahubwo ngiye reka mbimwibwire wereke kubimubwira uzishure ayo magambo wayambwiye umva se mu gitondo ukabona urukundo ruri kwaka nyambo jessica muhamagaye kangaye nyambo jessica muhamagaye kangaye ni ukuvuga ngo njyewe ibi bintu mbivugiye kuri live ya risudi
ntabwo nzongera kujya muri relationship vuba. Ni? Ntabwo nzongera kujya muri relationship vuba, urukundo rurababaza. N'umuntu utari nyambo wenyine. Nyambo afite shiti. Ya wishaka nakudefendi side ya nyambo, defendi yawe. Nivuga nyambo akwemereye niwe wenyine ubu ushobora gukundana nawe. Nyambo zite? Akanyemerera se. Biri mu mutima. Reka dufate umwanzuro, navuze ko tutazabigarukaho. Abantu bamenye tuzabigarukaho byafashijwe n'ibyo. Ngiye kuna gusa kugira igihe kintu, ikintu ngiye ngusabye, inzira y'ivu zawe ujye uzibika. Urahita tuzazikenera. Inzira y'ivu zawe ujye uzibika, uzazikenera. Nta kintu mvuze. Uzazikoresha muri gift, nta kintu kintu ushobora kuba mu gift kitari gift. Nta kintu mvuze, ngiye ikote rirambera, biri mu mutima. Wowe inzira y'ivu uzibike, mva, uzazigarura ndabizi kandi. Azazikenera hehe se azazimaze iki? Nani ibitekerezo bya nyambo nshaka, ndashaka ibitekerezo bya Titi, ibitekerezo bya nyambo bihurira mu bukwe bwawe cyangwa ubwanjye. Mu bukwe bwa nyambo cyangwa ubwanjye, inzira y'ivu uzazikenera. Ahubwo mbati bro, ko nshaka kuza mu Rwanda umwaka utaha, amezi meza yo kuzamo ni ntayahe? Mu kwa karindwi. Mu kwa karindwi umwaka utaha. Wamproposa amatariki? Wowe uzaze mu kwa karindwi. Nzafata kwa karindwi ukoze cyangwa ngenda gushaka uzamproposa kwa karindwi kose gufate mu kwa karindwi uzabikenera. Ngiye mubyanjye narise ibitekerezo byawe nshaka, ibitekerezo byawe biransubiza inyuma. Sha nacecetse, ndumva namutangiye kujya mu bintu nazireka nicecekera. N'ubundi ibi ntabwo bizi n'iby'abantu bakuze, kuko si wowe ufata decision zifatirwa kuri ino side, kuri famiye y'umugabo. Tugire n'utangiye kuzanamo iby'abagabo, tuzajya gusura abarwayi, kuko nayisubye ndumva atangiye kubizanamo ibindi bintu ngo mu by'abagabo, ngo by'ubukwe. Nose wagira ngo ari wowe by'abana, kandi turi abagabo njye nawe. Abafana banjye ndabakunda cyane, ndabasuhuje. Reka nsuhuze abafana banjye. Umuntu wese wansuje ndabakunda. Ufite umuntu ubakunda witwa Richard Mutagwera, turabana hano, ni umuturanyi wanjye. Ubwo nawe yabyumvishije mu kwa karindwi, niyo gahunda tuzajya i Kigali. Yego, abategura amafaranga. Message yabo yavuze ngo yembeye amakazi y'umunani. Nimba ufite umuntu byandika, byandika. Yego, kubera ko urumva abarwayi afite abarwayi bakenera fantara. Cyane cyane fantara, himba ni nacyo kintu kinyobwa, kinyobwa hariya hantu. Self service. Ariko mana we. Thank you so much. Reka mu kwa karindwi byitegure biri serie, ntabwo ari joke, kandi ngiye kubishyiramo imbaraga no kubasengera bizagende neza. Ndakubashyiriyeho mpamvu mbishyize mu bwinshi. Titi. Kubasengera. Wowe Titi. None ntabwo ushyiraho amasengesho. Ariko ayisudi ubwo bwenge uzi ko nanjye nize, ntabwo nanjye nize muri Sirayerega, nize neza. Rero ubwo bwenge uri kuzana rero sindi bo ndakuba. Reka nyine niba hari izere zirabyumva ko icyubahiro ari ikintu gikomeye. Mbasi kabisa, ijoro ryiza kabisa. Thank you so much. Ariko wagenda ubajije akabazo k'amatsiko ka nyuma ukabajije Nyambo. Rero hano abantu bagomba kumubaza ibibazo bitandukanye. Ikibazo wifuza kubaza Nyambo. Iyo ikintu namubaza, urumva, ese ko ufite filime imwe, kandi Nyambo n'abandi bakinnyi bagenzi baba bafite amafilime menshi, wowe uteganya kuduha filime izindi ryari zitari ibanga ngo tujye tuzirebera icyarimwe? Kuko ari igihe ibanga tuyireba pe, ariko ugatinda kuyishyiraho, dukeneye kureba nk'akandi gafilime kawe. Waduteganyiriza iki nk'abafana? Mbafitiye filime nshyashya ariko uri mwiza pe. Urumva nari ndi kumwitegereza, mana we, mana yanjye. Hari abadiyasipora warumvishe ibaruwa bakwandikiye?
iyi mikino uzana yo best uzajya kubona munyambo nyambo uratangiye kandi na mikino kuba ndi she's my best friend na mikino turi murata mbira rata besto my boo my boo my shu shushu be ngira ase wa mwiki namwitanga wishi tv amwe tv tv ngiye kubakorera indi filime nziza ifite isura nziza tuzatangira kwishutinga vuba turi guteganya ko hatagize igihinduka yazatangira gusohoka mu mpera z'uku kwa cumi nako umwe nimubishaka izasohoka vuba nayifunguriye YouTube channel yitwa Love Win impamvu nayise Love Win nyine nasanze urukundo ruratsinda ikindi ibyo nkunda kubabwira ngo urukundo rumunyereka rwa buri munsi rutuma nyine numva ndi umutsinzi cyangwa se rutuma mbona ko ndi gutsinda so niyo mpamvu nayise gutyo mu gihe ndimukore subscribe numva ntabwo nashyira filime nziza nk'iyo ngiye kubaha kuri YouTube channel itaraba munyukizi yitwa Love Win iyo channel mugende mukore subscribe kenshi tizanyo kugira ngo ibe monetize ubundi duhite tubashyiraho iyo filime mbonereho no gusaba best wanjye musabire hano kandi numakarira imbere ya Lisit ndabyemeye nubwo ntazi ibyo ari byo ndabyemeye nawe bimbwira icyifuzo ni icyo nshaka ko uzayikinamo iyo filime kandi felicitation wagizemo choreography nziza bro thank you so much cyane na team yose n'abababyinnyi bose babinyemo na baby art mitemba credit ya baby art ba shigi ba zena ba divine wa ba lehana ba jojo breezy ba sano brown ba kofi it's men dancers kandi nanjye nabashimiye nabagarutseho kubera ko baranyorohereza kubera ko turicara nimba twicaye tugakreatinga ikintu urumva abari birenze abasidike n'abana bafite impano bari kuzamuka ba Moise mu myaka iri imbere u Rwanda rero rufite ababyinnyi batabaho ba Esidori ba Aristote ba Mugisha ewa ni benshi kabisa big shout out to them kabisa na badanaise nyine bararenze tu so na big shout out to Tiger Beat the Ben nawe numa gukorana n'umuhanzi mukuru ni ibintu byadanje ubundi nyuma ya Medi nari nsigaje Tiger niyo tutari twagakoranye urumva it's a no honor on hari yavuga honor cyangwa honor it's a no honor nari twabyumvise n'iby'icyubahiro n'iby'icyubahiro urumva nakoranye na Bruce murana na ba Norris murana na ba Medi urumva ni Tiger waguraga n'umuntu twagakoranye kandi twakoranye neza he's humble ni artist mwiza ufite umutima mwiza nyine arumvikana kwa you see so rero ijoro ryiza bakomeza barebe pretty ni pretty yes. Thank you so much hanyuma kuri ya liste mu witwa Jackson Mukotanyi ngoma we mwanditse amadorari ijana so ubwo urumva ikibazo nari shatse natangira na group kwa karindwi ni vuba so abarwayi tukabasura neza thank you iyo saa uri kunyereka nabonye ntago ari wowe ninjye ari kubwira buriya sinya aba yayimbaye hari akantu uzi nagaki oya iriya ino sinye se niya ba best ino se uri best wanjye wenyine kubwira ndabaye nzaba best thank you titi mari kurinde Ay bibi no mukoze bitari seriya ariko za.
Yes, arakoze cyane titi tumushimire kuza kutuganiriza. Twizere ko Imana izabafasha ibyo mwifuza bya ubeso ya urukundo ya urugo ya biki bya bizaterwa namwe icyo muyisaba izakibahe kandi kizagenda neza cyane. Thank you so much titi. Hanyuma uwitwa because 0202 umunsi bakorera space yo gutegura ubukwe bwawe na titi byari ibya serie cyane karagatwiko. Yes, spaces. Abo big ni cyo cyumo cy'umuntu ukurikirana. Now, sorry. Nago ndi kubyibuke sin yo space nago ndi kwibuka pe. Hanyuma Adolphe Rubangura mutubariza igihe azatwerekera Sheri. Nitujyone dukora ubuko. Ni mukora ubuko. Nibwo azaboneka she. Hanyuma ku bantu bashaka kuza muri video nababwiye please mu checking ama internet ko zikora neza nta kibazo kuko ndimo ndagerageza kubafata ariko kugeza ubu abanagiye mfata ntabwo birimo biraza hari igihe birimo baranyereka unable to join. Sinzi nimba ari ama internet yanyu nababwiye ushaka kuri video akande kuri aka kantu ka video then ubu no mwanya ndagenda ngerageza ndeko zikunda ariko ndavangamo n'ibibazo bindi bitandukanye. Hanyuma last queen ati se nyambo uzakora ubukwe ryari? Ese ukundana na Titi Brown? Tubukora tuzahita tubukora. Eh? Sheri wanjye naba tayari akanze saba ngo dukore ubukwe tuzahita tubukora. Korega sudi twebwe abakobwa. Twebwe tuba tayari bitewe n'abakunzi bacu. Ko nshaka kuvuga ngo nzabukora umwaka utaha wakaba taraba tayari. Sese twaba twaranashwanye. Nse nabyikorana. Ariko we igeze abatayari akumva ko yangiro mama w'abana be akambwira bebi twakora ubukwe nzamubwira ati yes bebi twaba gukora tukibanira akaramata. Ese ubona ari iki gishobora gutuma utandukana n'umuntu mukundana? Muri bimwe namukundiye nsanze naribeshye cyangwa se akoze ikintu nyine nabasha kwihanganira. Okay, turabigara ko kayaga turebwe nimba arimo aratwumva. Alo? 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 Shobora kuba atatwumvaga Mutoni. Hari igihe nimba bari interineti. Hanyuma ibintu umuntu agomba kwirinda nyine ibyo bintu ngo mwatandukana ni ibihe watandukana n'umukunzi wawe ni ibihe wumva ko byatuma mutandukana? Ikintu cyatuma nandukana n'umukunzi wanjye cya mbere ni uko nyine yaba atanyubaha cyangwa abatanyubahisha. Cya kabiri ni uko yaba ari umunebwe nyine ubona ari wa muntu nyine udashaka gukora ari wa muntu uri aho nyine tu uwo muntu nyine nta terambere mushobora kugirana. Ikindi ni uko yaba atubaha Imana. Cyangwa se ari umutemeramana. Umutemeramana. Usengera muri idini? Restoration Church. Okay. Ubwo agomba kuba ari muri Restoration se? Cyangwa kandi ko ntabwo nyine ndi kuvuga n'ushingiye ku idini. Agomba kuba yubaha Imana, akunda Imana. Ibindi nibyo. Yaba ari umuyisilamu, yaba ari umudive, yaba ari iki, ibyo ntacyo bikubwiye. Alo? Hano mfite abantu benshi cyane ariko bose sinzi ibibazo. Alo? Ya, witwa nduri hehe? Alo? Muri Amerika mu wihe mugi? USA.
Nyambo wa mu diaspora unakubwiye mu byayishu arabonetse uwo muntu usaba yitwa umugore ukabutangira gusoza isezerano usanze ifitiye umugore nk'ubwo umugore utaganira nawe yaba ari ikibazo atazi kuganira umugore byaba ari ikibazo Ngiye ukoze ikibazo numbeshye. Oya wiseka kwa umusego. Numbeshya. Abari cyo cya mbere cyonyine uzihana Imana ntikubabarire. Oya ngeza oya nyambo nyambo ya filime nambwire yo nyamwe nabanje. Okay. Ngaho ngira ona titi murakundana ntago mukundana. Ese murashaka kimwe cyo yawe? Oya, apana best. Bashije ngewe na titi turakundana na usinje yego. Apana oya. Kimwe wasubije. Apana best. Ari kimwe cyo dufite ngoma yirwe ya nyuma. Ikindi kibazo cyo uribandi rero. Amahirwe ya nyuma. Ese oya okay. Wabona titi. Ungu nk'umuntu like muvuga ko muri aba best. Aye nge ntabwo njyemera pe nge ndi umuntu uzi guhanga ntabwo njyemera ko umuntu udakundana. Murakundana ntabwo muri aba best. Ikibazo muba umuntu wenda turabafana tudashaka kumenya ukuri erega nimba ari nubwo nakunda n'umuntu abashigikira mu bintazi ariko abantu bazagera bakarambirwa wowe ujye ubona kuba beso nawe kandi wenda mubihisha mukunda namujya mubona nta kintu kizabangamira wowe ushaka iki ushaka ko dukundana cyangwa ushaka wowe genda usengera icyo ushaka Okay. Oya ubu gira gisenge ahubwo unakunda yenge yo bya Isa kugewe ewan. Na bashigikira. Aho byumvise ayima gutsinda neza ati Imana izagusubiza. Nose ko hari cyo ushaka. Oya mukanya ati tamaze no kwishyira hanze ngo kuri kuri inshallah bazaje gusura abarwayi. Sawa kiste urakoze cyane. Kubera ko rero wabaje kumukoma mu divari ko yindutsiriza abantu muri Sawa. All right. Arakoze jiste muri Salt Lake City muri Utah. Harundi turi kumwe ko sinzi rimwe maranyu. Hello. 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 Yes, bite witwa nduraga nahe. Yo ni Diaspora Official Brussels. Izina ryawe nshuti na muntu witwa Diaspora Brussels. Okay, that's why no kwa ariyo konte nyine radiation ni. Oh yeah, is it konte mbambibo na konte abantu bashira ibintu bitatu. Okay, ni love. Yari kwizina ndyo twa dushaka. Witwa ni love. Lavi. Lavi. Lavi bite. Ni sawa. Kandi feri thank you munda kona account yako kunda kusharinga ibintu by'u Rwanda, muziki, ibintu bijyanye n'abanyarwanda bya Belgique, keep it up. Ni ibintu byiza cyane. Hanyuma inyambo urashaka kumubwira iki uyu munsi? First of all, ikintu cya mbere nje nshaka kumubwira like it's like hashize igihe kinini nta trending kwa dufite y'abantu twavuga ko bari mu rukundo byaba ari byo cyangwa atari byo muri showbiz mu Rwanda byerukaga kera. Okay, ikintu cya mbere nje nshaka nicyo cya mbere mbashe amahirwe bafite okay bayabyaza umusaruro byaba ari byo cyangwa bitari byo kuko bactinga like nka cup. Iki kibazo cya mbere nshaka kumubaza okay aho yabere best friend na titi nkuko babyita ni icyo abona byahinduye kuri titi.
ikintu byahinduye kuri titi actually usibye icyo kibazo ni waza kukisubiriza kuko oya n'icyo amaso yawe reba yowe wabajije naramuhinduye wikize nyine tubwiye nimba nta kintu wabonye cyahindutse kuri titi okay njyewe naraba best nawe nibwo yaravuye muri biriya bibazo ntago ntago nyine ntago yisangaga mu bantu n'iki ariko namweretse nyine ko hari abantu bagifite urukundo bagifite umutima mwiza nihereyeho so bituma afungukira n'abandi bantu kandi nawe yigeze kugusubiza arakubwira ngo naraza mu buzima bwe azimye itara hari hari umwijima dore nko kuri uyu mutipe maze kujya mu buzima bwe acara itara kuko haje urumuri so umwe mu misoma w'ikinyejana okay so ikibazo cya nyuma like impamvu nari nkubaje gutyo nyambo ndavuye amasegonda twagiye amasegonda iminota n'imiriruka niba wakurikiranye nyambo like criteria z'umuntu yifuza uraza gusanga ari we titi nyuma yuko we na nyambo yahindutse you know yeah yena nje na kwirega ikibazo niba nagari yeah ciao sawa sawa la vie mari kurinde yeah twese ara kuchare la vie haje batripe no timo shuti hano allo allo bitse witwa nde uragarahe Antarine ndi muri Canada uri muwe mugi aline Ano bitare Regina. Elegina. Regina. Elegina. Oh, uri muri Regina? Muri Saskatchewan? Yes, Saskatchewan. Siko turaturanye niyo mpamvu nangaye nyambo ni hano ruguru yo yawo nuye so. Regina niwe mugi wo muri Canada. Niwe mugi wa Canada wa hafi wegereye aho nuye muri America. So, ni nawo hoje na yako nararigize no kwasura. Aline. Yes. Uyu munsi uzuta ntabwo uje nk'umuturanyi birumvikana uje kubera nyambo kubera iki? Kubera nyambo nje kumubaza kuri na filime bita Ibanga. Kuri ikibazo mfite kuri Papa Niyore wabyaye Kiramani na Niyore. Nyine ni umugabo yarabataye mama Niyora nyira ajya kuba mu cyaro uri umugabo aracyabaho kutajya umwerekana sinzi nyine nicyo kibazo nari urumva mama Niyori yafashwe ku ngufu baramwirukana uwo mugabo nawe aburirwa irengero nyuma ubwo kandi kanya turamenya ngo ari hehe okay nyine afite filime nziza iriya filime ndayikunda ndayikurikirana cyane icyo kibazo nari mfite kubera ko hari ukuntu umuntu ajya abona sitori akabona nyine hari ahantu nyine ibintu bisa niyo mpamvu nari nyine kugira ngo baze kandi bigaragaza ko ukurikira Imana ikurinde saa murakoze usubiriza abantu bo muri Saskatchewan no muri Regina yes Alina tutumbe mushuti hano nawe sinzi irimo imara twumva allo allo nange ndabona nzamuka tukubone tugusuhuze ntabwo menyereye kamera nukumbabarira kandi tugiye kubikumenyereza ayo byagorana witwa nde urahagaraye turavugana ndi Belgique nange nje kubera nyambo okay witwa nde nitwa Majojo Jojo, yes, muri Belgique. Ma Jojo, urashaka kubaza iki nyambo? Nyambo abantu bose bamubajije ku rukundo ariko ibyo ndibaza ari we uzaduha igisubizo nyuma ngiye nanjye nje kubaza kuri filime y'ibanga ndayikurikira cyane. None nkagira ngo mbaze nyambo ahora dutera amatsika cyane ateganya ko izarangira nko mu gihe kingana gute. Arayikurura ariko ubuse ariyikurura ayikurura none si ko muyikunda ko iki mushaka irangira vuba bana bibaye byiza wajya duha byibura nk'eshatu ku munsi kubera dusingira amatsiko cyane ku buryo bamwe akazi karatunaniye iyo tuba dutegereje saa saba ko zigera cyane none si ubwo koko ibaze nabahaye naprodingaga
kane mu cyumweru cya gatatu kwa mbere kwa gatatu no kwa gatanu ku cyumweru kane ati tukayikenera buri munsi nsigaye nyibaha buri munsi ubwo gatatu ubuse naba nshutinga gute n'ubu ngubu umutima ugiye kuzahagarara kubera gukora cyane ngo nyibahe buri munsi ubwo rero mbabwiye ngo bizarenga rimwe ho naba mbabeshye pe cyangwa hari igihe udukorera siripurize ukayizana kabiri abantu badukoreye umunsi ukora gute ushobora gukora epizode ya filime buri munsi nyine ibaze nawe ni ibintu bidashoboka ariko ndabikora kubera abafana ayo ma idea script edit ibyo byose birashoboka ndamasa 24 nyine nkaba ibaze kuba filime buri munsi urumva nta kuryama kandi kuraje merci beaucoup urakoze cyane atumye menya information narinzi madudu kandi nize kameze neza cyane muri Belgique nyambo ni gute mbanze nsuze chantir utayisire umwe mu nshuti zanjye akaba n'umwanditsi w'ibitabo aba muri Texas muri Austin ayemara kubwira ngo ngo she's so beautiful thank you nika inchinchi shanti twize kweze neza cyane nawe mushimire yigeze kudusura no mu kiganiro tuganiriza ku buhamya bwe kuri yarokotse muri Jenoside yakorewe Abatutsi afite igitabo cyiza cyane abantu bakwiye gushaka kabisa title yacyo nibagiwe title kuna abantu bajya kugishaka muri Amazon kirimo mu bitabo by'abanyarwanda bigurwa cyane avuga ku buhamya bwe kuri yarokotse muri Jenoside kwe kumusupportinga Shanti please nyibutsa title y'igitabo naza kwishakisha ariko yinyibutse nongeye nyibutsa abantu bagira kugishaka kabisa titire umuntu apfa kukuvuga aba yakanye ni wihise umusubiza yakwe n'umugabo mwiza titi nabibonye thank you so much Shanti isanyereza kandi nari pinning commentaire kitwa a smile after tears it's gonna be pinning zisijya message ye kugira ngo abantu bajye kugishaka igitabo kitwa A Smile After Tears mujye muri Amazon mukirebemo mu supporting muna tuniga ariko harimo amateka harimo uko yarokotse Jenoside mu ntara y'Amajyepfo yabaga mu cyahoze ari Butare kayiteka uko waradusuye mu kigali ushaka ubwo rero ngo hari inshuti nshyashya yitwa Nyambo nta kundi uzamushyire muri filime nawe ni mwiza shanti mwakina filime yanayikina buriya cyangwa igitabo mukagishyira muri filime sibyo bibaho yes Nyambo kadukomeze ndimo ndagerageza gufata abandi bantu bifuza kukubaza ibibazo ntabwo birimo birabakundira ariko ndagerageze mbivange nabohereje ibindi by'ubutumwa bugufi none nanjye nkemo ngarure ku byanjye by'amatsiko nabyo mba mfite hano bitari bikeya yitwa Last Queen Nyambo ndagukunda and you looking good wow itakohereza udutima mbibutse ko abantu ibibazo nababwiye ntabwo nsoma ibibazo byo muri comment cyangwa byo muri reaction ugomba gucisha hari ahantu hari akabazo imbere yawe ukandikaho ikibazo ushaka kumubaza ubundi nka akikubariza hanyuma uwitwa Olivis Kwavo ari wazaduha izoka boss brother asuhuze Kigali usuze Kigali thank you so much so si ese gushwana kwa Benda na Shakira ubizi wiki cyagisubije hanyuma Simplice w'i Kigali Nyambo afite amashuri angahe yize ibijyanye n'iki nize MPC math physics na computer science nashaka kubashaka kuma kazi kuko ndikumva mbajije kabisa warangije secondaire mero kushize tugana ku bya secondaire umbwira kutiganya kwigana university bigeze he canda cyabiteganya ndacyabiteganya hayimo araburi iki kugira ngo yakomeze cyane kiri kubura nyine ni n'umwanya ndi gushaka kubishyira ku murongo okay katwizere ko bizagukundira bikajya ku murongo uwitwa Iradukunda Brandine ese Nyambo ko nkukunda ndetse nifuza ko twazahura nahera hehe sha suko sunambwira ngo twazahura utera ubwo yazanyandikira inbox kuri Instagram twareba ko byakunda yakubaza ikibazo gitangaje ngo mvuge gisubire
yitwa Kamara Janvier arabajije ati kubera icyo hisemo gukundana na Titi nta bandi bahungu bahari kubera iki nahisemo kubira inshuti magara ya Titi ahubwo oya ntabwo ari ku kibazo ikibazo kirababaza kubera icyo hisemo gukundana na Titi nta bandi bahungu bahari gukundana se gute njye ntabwo ndi girlfriend wa Titi ndi inshuti ye kandi kugira ngo umuntu abe inshuti ufite ibyo ugenderaho kugira ngo umuntu urebe ko akwiye kuba inshuti yawe ibyo rero ntabwo wumve filozofi y'iki kibazo kanyijyanishe mu buryo ushaka ko kubyumvamo kubera icyo wahisemo kuba inshuti magara na Titi nta bandi bahungu bahari bo kuba inshuti magara nabo abo bahungu rero nasanze kugira ngo umuntu abe inshuti yanjye icyo bisaba ntacyo bafite thank you impamvu nayo nkikubajije ni uko kirimo ignorance ni nk'aho umuntu aba yumva gukundana na Titi we Titi atari important person ku buryo wamunegirije gutyo ngo ntabandi ni ikibazo mumva kirimo ignorance niyo mpamvu arashaka numva uburyo gisubiza abahungu bose rero buriya bakubiye muri Titi ni Titi nabonye kabisa n'abandi nta nabonze bagiye kumera nka story igeze kera muri showbiz nkiba mu Rwanda hari umukobwa umwe ukomeye mu Rwanda ngo yigeze gukunda umuhanzi umwe mu Rwanda angira aravuga ngo ariko ni story zo ku mihanda ngo yaravuze ngo mu Rwanda ngo ntabandi bahungu baba ngo aba umuhungu umuhungu yitwa na Kitoko bibarwa sizi mu muziki Kitoko abakobwa barabakunze ngo umukobwa aravuga ati ntabandi bahungu baba mu Rwanda aba umuhungu umwe wenyine ni Kitoko niyo munsi turacyahoraga amuserereza ngo ni wowe muhungu kuko babonaga twese batoraga turi abakobwa buri ariko turi abahungu badashoboye abagomba kubona ari uwa mbere uretse ko iyi story yaryo wamubwiye uwo mukobwa wawe ariko ntabwo ndi uwo mukobwa nzamukubwira ku ruhande mu kubwiye uwo ariwe nibwo story yahita iryoha kurusha wawe tuvuga ngo na n'ubu se baracyari kumwe oya ntabwo umukobwa yakundanaga na Kitoko nta n'ubwo urukundo rwabo rwapfa no gushoka yaramukundaga bari umukobwa udasanzwe tu ntabwo byashoboka ko yakundana na Kitoko ariko ubu ngubu ntabwo ikintu n'umukobwa kugira ngo ubyumve kurushaho kugira ngo isitori irushaho kugutera amatsiko yo kuzanyandikira uyimbaza muri arayivi irarangira mu kanya yeze hanyuma ntabwo ikintu umukobwa asigaye ari umugore afite n'abana hanyuma Karake Peaceful Jansi Titi Brown abaye ngo A hakaza undi Titi Brown B kandi akaza bafite quality zimwe plus ubukwe wahita mondi ubukwe kandi njye mfite umukunzi Titi Brown abaye A harimo filozofi nyinshi muri iki kibazo cya Fulgence wabaye A ok ariko urumva nibyo iki ahana byiciye no gushyiramo ibintu by'ubukwe njye mfite umukunzi Titi ntago nyine ngereye ngo tuteganya gukomba ngo tuzakurana ubukwe ukandi wo mfite nawe karakteri afite umukunzi mfite karakteri afite nazo nyine ndazikunda turahuza nyambo ubwa mbere wakundanye n'umuhungu wari ryari kari kera kabisa ne hari ngombwa uyu mwaka hari nka 2014 gutyo nari umwe mwana ndi umunyeshuri nkundana n'umuhungu mana yanjye we mbanze no kumwangira mbona ndi umwana ariko arambwira njyewe ntago ukunze byo kugira ngo wangirize cyangwa se nkwicira amasomo ukunze byo kugira ngo nzakugire umugore ibaze ko twatandukanye igihe cyo kungira umugore kigeze sha wari ufite imyaka ingahe umukundana n'ufite imyaka nka 10 n'ingahe isura mikeya kabisa ni ine gutyo ubwo we yari afite ingahe yari afite nka 19 kuko we ibaze ko njye nigaga twakundanye niga niba ari mu wa kabiri niba ari mu wa gatatu secondaire ngo yararangije kwiga yararangije
none mutandukana igihe cy'uko kigeze urukuriri yarambiye ninsoza kwiga tuzabana sha mukunda risu ndurukundo rwa mbere ruraryoha uwo wa ego Yesu none yarankundiye ibintu yansezeranyije arabyubahiriza nsoje kwiga rero nyine icyo cyagiye nyine nambiye ngo asangire umugore aba ari bwo dushwana ni wa wundi wigeze kumbwira story wafashe yaguca inyuma mu rugo ikihungo yarambwiraga ngo naboye urumva ngo ngiye sinza ngo ntabwo nzagusaba ngo turyamane uracyari mutoya ntabwo twabyamye ngo utararangiza kwiga nta nubwo nzaguca inyuma kumbi yari afite ahandi hantu ajya kubikura abahungu we kubera bari baramwangiye nyine ariko ari umuvineri sinzi niyo mpamvu ahubwo yagutinyutse ntabwo wagira nari umwana nari umwana yabamenya ntibari kumufunga si ubwo ahubwo none se ko atambangamiraga ntabwo yajyaga anyicira usiko ku rundi ruhande yari ameze nka musaza wanjye cyangwa papa wanjye usiko iyo natsindwaga ku ishuri tuvuge niba nk'igihembwe cya mbere narabaye nk'uwa kabiri nkagira amanota iyo igihembwe cya gatatu nazaga amanota aragabanukaga twarashwanaga nkavuga si umuntu ubundi ni papa cyangwa umukunzi wanjye nkabona yabigize fayiti nagize kuvuga ngo hari igihe bagutumaga n'umubyeyi ukamuzana oya na none ubwo se ni iki nari kuba nakoze igihe atumana umubyeyi hanyuma ye ubwo mwatandukanye hari mu wuhe mwaka harya ntabwo nibuka neza story twakundanye twatandukanye urumva nsoje 2018 2018 uza gukundana nande nyuma yaho waje guhura nande sha ntabwo nahise nkundana kuko nari nkomeretse bihagije nongeye gukundana nongeye gukundana 2020 gukundana nande ni ntabwo muzi undi musore yitwa nde ntabwo aba muri shopisi ntabwo nisi ntabwo mbwira nshaka kumenshoninga amazina y'abantu hano kuko ntabwo baba muri showbizi mwaje gutandukana nawe nawe twaje gutandukana mu ryari mu uyu mwaka twatandukanye 2021 mwaka umwe ariko wenyine ni ibintu tutumvikanyeho ntabwo byari ni wowe byavuye ni njye byavuyeho ya ntabwo ari njye byavuyeho ariko ntabwo ngo ngo hari undi ngo nyine yakoreye icyaha ahubwo hari ibintu tutumvikanye hagati yanjye nawe mbona ntabwo nyine twakomezanye nawe urabibona ko ntabwo twakomezanye twakwemezanye bihagarika nyuma nkundana n'undi uwo rero uwunguwo waje guhura n'undi kandi nakubwiye ko mfite umukunzi uwo muri kumwe uyu nguyu niwe mwahuye inyuma yawo mwahuye mu wuhe mwaka we twahuye 2022 2022 muhuriye he kurangira hafi mu 2023 mwahuriye he twahuriye he muhura bwa mbere duhura bwa mbere mu rusengero muza gupfa iki inyuma mwatandukanyijwe n'iki kandi kubwira ko tumerenye neza tutazatandukanye ubungubu bibiri na makumyabiri na kabiri irangira ninde mwahuye muri 2023 nta mukunzi urimo ubu nakundanye nawe 2022 irangira habura nk'iminsi nk'ingahe ngo twinjire muri 2023 niwe ndi kukubwira
kugira nyine nge nawe turi kumwe. Okay. Ayise ngo ndiwandi ngahuriye kwa Teta. Ego. Yanze gufata. Yanze ndaye. Yanze gufata. Aha. Uyu mubi gusubiza ibibazo ubanza wabibanje kubikorera tisi ahubwo ibyifuzo byanyu mugende mubyereke Imana kuko ndumva ari mubishaka pe muri benshi kabisa mubisengere senakomba nagize abakunzi banyu namwe muzame igikombe cy'uko ntako ntagize hanyuma uwitwa Cedri Sekchila yize amashuri angahe yiga ibiki akora iki nyuma y'ubuzima bwa sinema njyanga iby'amashuri babisubije ahubwo nyuma ya sinema hari ibindi bigukora niko kazi nkora konyine kabisa. Ok hanyuma uwitwa Didibatia nimba ari Didibadia Diane tubarize niba ibyo twumvishe kuri live bakoze harimo na Godfather ko ari byo nokuri nakwishima kubwa. Yego. Ako bado hari live mwabyemejemo kwa. Twabyemejemo ibiki? Hari ubwo avuze ibyo twari turi kuvugaho. Nase kubyemeje uvuze mu nokuri. Ni bitwe nibyo twaganiriye. Ako nta ibyo ngibyo uri gutekereza ntabwo ari byo twaganiriye. Okay. Gali media ese kiramana umufata gute? Yaba yarigeze amufasha muri carrière ye? Kiramana umufata nk'umuvandimwe wanje. Yego yaramfashije cyane kabisa n'ubu aracyamfasha pe. Respect kabisa. Ese ore cyaba muri ari yitwa Empire. Ni Empire? Ntabwo ya kiramana. Ayivamo. So nuko aya mafilme mukorana nayo iragufasha muri production urumva nyina muri suri kuvuga Kiramani Empire se ni filme za Kiramani yego zikinamo nyina muri Big Mind nyina muri My Heart na wakina muri filme zanje ubu kugeza ufite zingahe wowe ye mfite imwe niyo yindi ngiye gutangira gushyira hanze vuba. Okay. Hanyuma uwitwa Cedric yarangiye ngo ese nyambo niba titi ari beso wawe agusabye ko wamubera girlfriend cyangwa umugore wabyemeranyira ngo ibitwa biganiriyeho tutagiye ari Musa ati Kiramani na Clapton bavuze iki ku buzima bwawe? Bivuze ikintu kinini kuko bari mu bantu bagize uruhare runini kuri kariyeri yanjye. Masigiri Sius ati titi na nyambo ngaba mwemera ko aba besto bashobora kujya mu rukundo ngira ngo wenda urasubiza kuko titi badahari bajya mu rukundo gute kuba bakundana byarangiye bive mu besto bikajya just girlfriend na boyfriend ariko wemera ko muri iki gihe umuntu abwiye umuntu ngo ni besto abantu bahita bumva kuryamana kuko ari byo bigezweho bafite ikibazo mu bwonko abantu bose yego cyane uko ari byo babo babonye aho inshuti isobanura kuryamana n'umuntu we inshuti zabo bararyamana ariko ibyo babyumvise basigaye bakora babo apana twebwe ahubwo ni yarago byo kurera ku testo babo ntabwo bishoboka gute se ako nyamboreka tuvuge tuvugisha ukuri nk'abantu titi brown ni bogari no mutipu dafite ikintu abaye na gito ha ushatse kumbwira ko iyo muri munzu muri mwenye n'utagiye umureba umvura mwifuje ako se mwifuza gute kandi ngewe mfite umukunzi ndeba bavuga ati yakoze bavuga mwifuza gute kandi mufite ase aba kambo abantu baba mbona nyine ibibazo abantu baba bashaka ko nyine ngiye na titi duteretana ubundi muba mwumva nyine mushaka ko ngiye na titi dukundana like mubera boyfriend girlfriend tukazabana ha mubera umugore muba mwumva byabashimisha akite gisuzo ama kuti kwa gisuzo icuro nyinshi aha byabashimisha pe nkurikije message mbona ni reaction hanyuma uwitwa Simplice w'i Kigali Rwanda Sudin
mbaliza titi yafitanye ikihe kibazo na AB Godwin ngira ngo ibindi bibirareba titi sot ese havuyeho titi ubona ari ndi wundi mu byinye mwahuza mu Rwanda ubona wakubera besto cyane awundi besto nshaka pe uriya nuwa mbere akanikurikira abandi bo turi inshuti ko kozi bakorana akazi kamwe nk'aka besto n'inshuti zanjye ariko ibyo besto byo sinzi Aimable amiable oji nyambo ndakwemera cyane mukobwa mwiza uwitwa ngiri ngiri nyambo wazatuzane nzayino kwere mu bubanga mwibanga please ari umuntu witwa nzayino Dufonsin yitwa nzayino ni filime nyina kinamo yitwa nzayino oh nzayino ubwo baramwifuza mwibanga yewa nabyumvishe pe Alright. Hanyuma uwitwa Evane Maniracyiza Mbariza Nyambo kunkunda cyane yazanguriye umupira agashyiraho ifoto ye murakoze. Kunkunda cyane. Eh ngo arakunda cyane wazakoze umupira ukamushyira ukagira ifoto yawe ukawumu. Mana yanjye. Cyangwa we yazagiye gukoresha umupira agashyiraho ifoto ye. Byakorohara. Eh ariko ashaka kuvuga iwawe ashaka gift for you all. Okay. Ubwo gift reka yigweho nari bazayibona. Ngo akwandikire inbox. Hanyuma wa Billy tubarize nyambo nituramuka tubonye we na Titi babanye ntibazaba baratubeshye. Ngo tuzaba twarababeshye ahubwo ibyifuzo byanyu musengera Imana izaba yabisubije. Mutarambirwa turifuza kubona nyambo na Titi bashakanye umva byandi wabazaga subumva bitari mu bisubizo hano byose Elvin Hakori JB Kondi Live wa makanya ngavugisha nyambo ko narimo ndakubona JB abantu ntabwo ndimo ndababona bamwe na bamwe sinzi ikibazo hanyuma cute wa set nyambo ndagukunda cyane kandi ndagufana fo gusa ni uza mu Rwanda wazaje tugahura ngo ninza mu Rwanda wazaje tugahura tuzareba Gilbert fils ese nyambo ko ufite beso uramutse ubonye boyfriend wa mwakira cyangwa arahashye ndamufite ibibazo nibaza ko ku bantu bakirimo kubyereza mu makomantari mwibuke ko nabagiye ko ndimo ndasoma ibibazo byaje arahagenewe ibibazo hanyuma abifuza kumuvugisha kuri video ndimo ndabigerageza abenshi mfitano bikaba biranga niyo mpamvu hanyuma ndajya ndikere ibibazo birangize who is your motivator ese ni family nabo mukorana cyangwa ni Titi ninde ngingi arashaka kumenya ninde motivator wawe ndi umuntu kumotivate ni mama wawe okay Eli ati sha bro ntacyo utatubwiye uwo mukobwa ni ngo Ange Kagame ntacyo nagize mvuga ariko arawe nigeze mvugara iryo zina wagize yumva mu bintu twaganiriye wenda wamfasha nshobora kuba nabyo bishe neza Story navuge ko nyibukomereza nyuma. Sirabwe ko story yikubwira nyuma. Yeah. Hanyuma mahoro shukuru mbariza nyambo uti ninde mukinana ukumva uramukunze. Mu bantu mukinana filime ngo ninde mukinana ukumva uramukunze. Mana yaje. Umva ndamukunze se gute. Ubwo ni nko kuvuga uburyo yakina. Sinana ndabikunda kuko bose ni abahanga kandi bakina neza. Ninde ubona arusha abandi bakinnyi mu mafilimi mukinana? Ubona ko ari umuhanga cyane. Ntabwo ni suko njye mba mbona bose ari abahanga pe ko bose bakina neza ni abahanga. Kirazira abo byaba byita kwanga kwiteranya. Aha. Niyo kubaza umukinnyi ukina mu ikipe muri Real Madrid ngo ni we mukinnyi ukunda kurenza abandi muri Real Madrid cyangwa muri Real Sport abenshi ni uko basubiza ariko hari uhita akubwira ati ehana nemera gutya ari ugukinana na Kiramani
ari nka role mu mama rakina no gukinana na Tsabi bakubwiye kugoraza guhitamo umuntu umukina muri yo role ninde bikorera gukinana nawe wahitamo byaterwa na role tugiye gukina kubera ko hari role kiramani dukina naho kabisa biri ku machinga na role nyina na Tsabi ntago wambwira wongeye gukina na Kira ngari gushyiramo ibintu by'ubukomedi mbone ko ari buze kurusha Tsabi ntago wambwira dore y'urukundo nyine nzizi romantike cyangwa se iki kumvuge ngo Tsabi kandi mbona kiramani ari bihenze mu giterwa rero na role so uvuga mu gukina mu gusetsa ubona Tsabi arenze kure kiramani ntabwo murenze kure kuko na kiramani arasetsa ahubwo nuko ari yo role nyine cyane cyane ya Tsabi hanyuma mu kubaseriye kiramani ubona arenze kure cyane Tsabi kubaseriye kabisa mu rukundo niki ako ngiye na buri ibara ngiye nashyiramo na kiramani ko yose arashoye tugera mu mwibanga iwanje akihari ari role kina kabisa yitwa Niyori abari nzanga pe aradusetse mbavuze katurye yagira bisaba kwabaseriye akabaseriye tose arabishoboye sorry urakire please Yeah, na abahanga bose. Yeah, kabisa ishimwe ahubwo se wowe byagushimisha umubereye umugore. Byagushimisha ngo ubaye umugore wa Titi. Sha ubwo icyo gihe nabaye we nyine byanshimisha kwa ko naba nabaye we. Umva subye ubyifuza. Ndifuza kandi mfite umukunzi. Rekandi byo umukunzi si ikibazo. Ngiye ndimo ndakubwira ibyo pasora mu gutekereza wifuza. Nagombye mbitekereza kano kanya pe kuko njye mfite uwo nkunda kandi mbona azambera umugabo wanjye ubwo rero icyo gihe Titi yambereye umugabo ubwo nyine byaba byabaye ubwo n'imigambi y'Imana n'amasengesho yanyu aba yasubijwe ubwo nabyo nabikunda kandi nabyakira ibibazo bimeze hano rero ibibazo biri hano biba bikurikiza abajyanga ibyo tuba tuvuga garande emati ese nyambora gutukwanye na boyfriend wawe ubona wa amahirwe Titi agakubera umugabo ntago njyewe amahirwe Titi ngo nuko nashwanye na boyfriend wanjye yes hanyuma mahoro shukuru gukira wakize kongera mukobwa mwiza ntago nshashatse kuvuga Sugisius evite ari na nyambo ikibazo kwa mumbariza ni iyihe nama yagira abakobwa bagenzi be uko bagomba kwifata hanyuma another question ese wowe na Besto mufite foundation yo gufasha abantu batishoboye icya mbere si ubwo kugira inama abakobwa rero uburyo bakitwara neza si ugomba nyine bitware neza batekereze ahazaza habo batekereze icyo bakeneye ubwabo kandi nyine gutekereza ibintu by'ako kanya ngo uvuge wenda n'urugero muye na runaka twishimye twishimishije ntutekereze se ko nyumuye na runaka akaba ashaka kubigenda gutya nta ngaruka bishobora kunteza nta mbwa yiruka nshobora gukuramo pana gutekereza nyine ibintu bibyako kanya no gutekereza ingaruka ushobora gukuramo cyangwa se ikibazo byateza nyine ikindi twige kwihesha agaciro yambwira abantu ngo ntago uzahesha agaciro mama wawe wowe ubwawe utihesheje agaciro cyangwa utahaye agaciro ntago urumva hari ukuntu umwana iyo akoze ikintu kibi umuntu ahita avuga ngo yewe ngubwuriya nawe ngo azi ko yabyaye ngo aherekeje abandi akenshi niko bahita bavuga gutyo cyangwa bakavuga sha cyaze inda yabyaye uriya mukobwa yiva mu cyo bamusha umva uriya mukobwa asuzuguza mama we wagira ngo ntago yarezwe n'iki rero ibintu byinshi dukora tujye dutekereza no kuri bamama bacu byibuze nawe uzishima umunsi bazavuga sha cyakoze nyine nanjye ndi mama wa runaka byanshimisha cyangwa naba ndi proud yo kuba ndi mama runaka kuruta uko bakenye iminsi cyane nawe ubwawe witekerezeho tutekereze ngewe nkeneye iki nkeneye kugira hehe future yanjye nshaka ko imera gute so niba nshaka ko izaba ari nziza ngomba gukora iki kano kanya kujya wewe ngo umwana apfamwiterura niwangiriza aho uri kano kanya ntuzitekereze ko ahazaza hazaba heza icyo uzaba
Alright. Foundation mugire gufasha abatishoboye. Ntabwo navuga ni foundation ahubwo bwebwe nyine iyo turicara tuvuga why not tutajya gufasha abantu bakeneye ufasha kuki tutajya kwa muganga gusura abantu babuze iyo pampets cyangwa se iki kubera iki tutagaburira abana bo mu muhanda. So twebwe nyine ngiye na best wanjye turabitekereza none nakubwiye ngo nyine afite ibintu byinshi nasanze duhuriyeho bituma nyine mbona ko ari unique akwiriye kuba best wanjye. Yakubwiye amagambo yabwira umuntu mukunda mfite ibyo yabwira best wanjye n'ibya best wanjye ari ibi birahari birenze umva ya ko best yabimaze waba uteye ubwoba waba waravuye kuri Venus niba ufite andi magambo ubwira umukunzi ni umuntu ukunda rega n'urukundo umukunda ubwarwo rukurura imirongo umubwirisha ibikorwa ati tukamubwirisha amagambo umukunzi ukamubwirisha ibikorwa bose mbabwira amagambo bose mbabwira amagambo meza kandi atandukanye kuko bafite ndabwira ati tinguzambira papa waba nyine nzishimira kumera papa w'abantu kandi tudakundana kereka dukundana like boyfriend na girlfriend ariko umuntu mukundana mumva muzana abana uramugasha nyine ndagukunda I wish ko nyine twabana nka kubira mama w'abantu kambere papa w'abana kumubwira ibintu byiza ategeka nubwo nta nubwo tutari boyfriend gusa ni n'umugabo ukora yemara dutegeka hari umugabo ese ndamushaka kuri phone wawe ibyo ashaka ko turasoza ikiganiro ngo aragukumbuye ngo aragushaka nikazi ko nari kubona comment ngo ntabwo mba nshaka kuzibona rwose wowe ko atari akazi kawe ni ngiye ubishinzwe kureba comment wowe wapi mubwire nanjye ngo ndamukumbuye nizeye ukabyumvishe kabisa hanyuma amahoro shakuru ndifuza ko inkumi zanjye zizagira umutima mwiza nk'uwawe ukunda kwe urumva wowe shakuru arishi ya gucura nyambo ababyeyi bose ubu wakangahe iwanyu ndabafite bose ndi uwa mbere Headless Media ni ikititi yakora ubushuti bwanyu bugahita buhagarara. Subwo ni kimwe subwo aramutse agize ikintu ngiwe nashobora kwihanganira na muganga kireke ingeso runaka wenda nyine kuyireka bikanga nyine yandi ntakiyanganira kabisa. Okay. Hanyuma murerwa Aline none si nyambo ya live yo kuri TikTok mwari guferana wemo kubabeshya nanjye ndumuye disipora mumbarize kuko ashaka kuzahura nawe natashye bizakunda yababwiye no kumwandikira hanyuma nyambo titi yaramutse abaye seri akeneye gukundana na just nabyo wagiye ubigarukaho akora sudi in Finland wa nyahoriye nkagira icyomba za nyambo Elvine ndimo ndabafata bikanga ntabwo ikibazo ari njye mwese nagiye ngerageza kubafata bikanga kabisa kuko nagiye mbabwira ngo bisabe ndabafite hano abantu benshi cyane pe ariko ndakanda kugira ngo bamwe bakambwira ngo byanze abandi ngo byakunze reka nongere ngerageze nyambo turimo kugana ku musozo w'ikiganiro turi mu minota ya nyuma y'umukino handi mukino uburyoshye ibibazo byinshi nagiye mbona birasa byinshi ni byinshi ariko biragenda bisa hari ikintu kigeze kiba mu buzima bwawe bya bibazo ubusubiza wihuta kabisa nta bintu byinshi cyane hari ikintu kigeze kiba mu buzima bwawe ukavuga ati iki kintu kingiza umuntu udasanzwe cyangwa umuntu ukomeye mu buzima ufite umutima ukomeye yego ni igiki cyabaye iki gihe ni ubuzima nanyuzemo ndi mutoya nyine ibintu nanyuzemo imyaka yabyo n'imyaka nari mfite byari birenze imyaka yanjye ariko nabonye nyine ko ibintu byose byaza kandi wabinyuramo kandi ugakomeza ugahagarara
rero byanyeritse ko nyine niba narabashije guca muri ibyo ndi umuntu watanje nzaba n'umuntu watanje. Ngo wigezweho umushumba ngo mu mateka yawe akomeye waciyemo sinzana nigeze kubona inkuru imeze gutya. Naragiye ako naragiraga izi wacu by the way ni kwebwe mu twebwe mu muco w'iwacu sinjya mbona abantu bavuga ngo nta mukobwa ngo uragira ngo nta mukobwa amenya ngo uvugiriza ngo ibiki ngo umenya ngo umukobwa ngo uvugire inka se n'ibiki. We nakuze iwacu nafata inkoni nkajya kuragira inka z'iwacu nkazicyura kandi zihaza wenyine ari wowe wari umushumba uwo munsi njyenyine ego. Kuko urumva abari mu ifamu nini wowe ucunganwa n'uko zitagomba kurenga iyo famu iwanyu ni iki ikindi wenda ukazi kuzikura mu gihe ugiye gushora wenda sinzi niba abantu babyumva kuzijyana kuzinywa kunywa amazi basi kandi nka iyo ari nyinshi zigendera nyine mu nzira imwe nawe ntaguze kurushya wari ufite nk'imyaka ingahe mu gukora ibyo ngibyo? Enge natangiye kuragira kera kabisa n'ubwo niyiza ahubwo narimo nka pe na aho namenye ubwenge nakuze mbona nyine ndi umwana mutoya njyana na pamudogo kuri kumunka njyana n'umushumba w'inka zo mu rugo ndwanira ibishishwa mara guhata ibitoki nkarwanira ibishishwa ngo nshaka kubiha inka nyine yo mu rugo. Ariko ubu wigeze no kugira igihe wamaze udashobora kuvuga ijwi ryaragiye? Ya nindi mana yanjye njye ibintu nahuye nabyo ntabwo nanjye njya mbibara nabara n'imyaka yanjye nkumva biruta imyaka yanjye ari si n'ukuri kw'imana wari ufite imyaka irenze iyo ufite imyaka irenze ibintu nanyuzemo n'ukuri kw'imana pe byari byagenze bite aho wabaye nigeze kumara igihe nyine ntavuga byaranze hafi ukwezi kose ariko narenga byatewe n'iki se no kundoga none se nuko byaterwa n'iki hari abantu reka batishimiye kuri barakuroze umurozi gutya barabuguha cyangwa bagutereje umva ye usikona ubungubu umuntu uri mu Rwanda yabikoherereza bikagusanga iyo uri ntabwo byakunda neza agira utunganya nukuri w'uburi my experience kuko ibintu nk'ibyo ndi umwe mu bantu batajya bapfa kubyemera nari meze ariso nuko nari meze ariko banyeretse ko bibaho wari ufite imyaka ingahe icyo gihe wari ufite imyaka ingahe ni gukunda ntabwo nubwo ari kera rega nibwo nigaga Kayonza Modern niga mu wa gatanu ubwiye n'iki ko bakuroze ukawenda atari byo none se nari ndwaye iyihe ndwara ko ntagiye kwa muganga ntabwo ndi umuhanga mu bijyanye na hariya nibyo bita otorinolaringolojisiti uretse uvuga ko nta bahanga babyita nimba ntibeshye nimba ari otorinolaringolojisiti sinzi ukuntu najyaga mbibona kuri za CHK byanditseho otorinolaringolojisiti ntabwo ndi umuhanga muri ibyo bintu ariko wenda umuhanga ashobora kuvuga ati hari uburyo ijwi rishobora kugenda nyuma ariko nyarikagaruka mu buzima busanzwe ijwi kugira ngo rigende ntabwo ari ibintu biba nyine direct ni ibintu utangira kumva nyine kuri ko biri kwanga ijwi rikavuga nyine ukavuga bitangira nk'umuntu usaraza n'ibiki mu buzima ariko busanzwe wenda iyo urwaye gutyo ariko njyewe nari ndi kuvuga nk'uko naba ndi kuganira nawe gutya kuvuga bigahita binanira ntacyo ikintu cyakwinjiramo nyine umuntu akoga nyine ijwi rikagenda ijwi rigahita rigenda nasi umuntu aba afite ibintu biza bigafata ijwi bikaritwara aba afite ibiboromani bakoherereza bikagufata tu from nowhere nta kintu urimo urumva cyumva nese imyuka mibiri urayumva nasi kuki wumvishe ko bacyo kuko utarwaye kuki wumvishe ko ari umuntu wakoroza hari umuntu wari warahemukiye ntabwo rero
umuntu akuroga ese utekereza ko umuntu akuroga ngo nuko wamuhemukiye nose ubwe ni iki nyine ko yakuroze yarakunyuma yaje gukubwira ati uramara twara kuroze kubera sisiteme nyuma yaho nyine narasenze ndabigewe uki basireka mbikubwire muri make okay please ngewe urumva na ba byabaye turi ku ishuri twegereje examen so sinarwo nese naha nabanje ndarekaho gake ko nago ngiye ntago nyine ikintu cyo kuvuga ngo mu mwanzi wanjye ikintu ashaka nago bibaho kuko nubwo ntavugaga ariko narumvaga kandi naranatekerezaga narandikaga so nabanje ndakora mbona gutaha ngize mu rugo baransengera bwa mbere biza kwanga ariko ngiye mu gusenga kwanjye nasabaga Imana nkavuga Mana umbabarire unyereke indwara ndwaye cyangwa se unyereke umuntu wankoreye ibintu kandi ngiye naramubonye bari bari kunsengera ndagwa nk'umuntu upfuye Mana muri icyo gihe rero nari meze nk'umuntu wapfuye ngiye nari mfite ibindi bintu ndi kwibonera ibyo nasabye Imana nibyo yari iri kunyereka seri injuga z'abarokore ntabwo injuga z'abarokore kuko mbye mba mbona nyine bakagira ngo shuuu ukabona umuntu wakubise ibigeri umuntu aragize gutya abona ni nka filimi ibanga wa pepe Imana irakora kandi nyine ntabwo nagusabira ngo bizakubeho cyangwa bibe ku muntu wawe nibwo wabyemera ko nanjye najyaga numva se gute nyine ibyo bintu bibaho gute kandi narasengaga ariko nkavuga yese ibyo bintu bibaho gute nabona basengeye umuntu ibigeni bikamuvugiramo nyine bikavuga warabyumvise basengera umuntu bimuvugiramo nyine ni nkaho niwe uri kuvuga ariko nibyo biba biri kumuvugiramo yego njyewe narabibonye ubu ndi umuhamya wo kuvuga ko Imana iri hejuru ya byose ariko n'imyuka mibi nyine Satani arakora ariso Satani arakora n'umurwanyi ariko si umunesha ariko arakora afite abakozi nk'uko wumva ngo Imana ifite abakozi ukumva ngo uriya ni umukozi w'Imana ni umuvugabutumwa na Satani afite abakoresha reka turekere aho ngaho ngenda biyamye azajya ungerageza hari icyo nshaka kumenya ntibirabye nshaka kumenya babigumane nimba binabaho nako ntabwo nshaka kumenya ko bibaho cyangwa bitanabaho mubigumane ababikoresha rero mundeke Imana ntabwo izabemerera twe dusize amavuta ubwo ni twebwe n'Imana kabisa reba narengejeho iminota itanu gusa sibyo twamaze kurenza iminota itanu kuko twatangira muri inzoga gato reka twongere itanu muri iyo tanu nsoza ibibazo bike bishobokamo nakoje icyagukomeje umutima ariko ndashaka no gukoza icyagushenguye umutima mu buzima shana cyanshenguye na byanshenguye umutima biruta ibyo biboro nagiye nyuramo ibyo nyine byagiye binkomeza umutima nuko byari byanawushenguye Nuwe muntu mu buzima bwawe muba muri kumwe ukumva umutima wawe uraruhutse umuntu w'inshuti ya magara muba muri kumwe ukumva umutima wawe uraruhutse ni mama wanjye na Titi Brown Nuwe muntu uba utifuza kubona mu buzima bwawe muba muri kumwe ukumva ntabwo bihura ntawe pe njye nta muntu nanga kabisa ni umuntu wakoroze bukwete none se ndamwangiriza ko ibyo yangaga byarangiye ngiye mbimubwira nkakurasetsa mbese ubu wagenda ukabwira umuntu ngo ndakuzi nabyamubwira ariko ikintu kimwe wahindura kuri wowe muri karakteri zawe wumva ufite ubushobozi wahindura utajya wishimira n'igiki muri karakteri zanjye nahindura kanombe sha ntacyo pe kuko nta kintu kuri karakteri zawe
muri character za atiti character udakunda ufite ubushobozi imana ibiguhaye wahindura ni iyi ari vumbura pro igice cy'umubiri kuri wowe ukunda cyane kurenza ibindi ni iki kuko Yesu subwo ni iki we Kwiki ibice byinshi by'umubiri intoki igice cy'umubiri ukunda kuri titi kurenza ibindi ni iki cyose igice wanga rero imana iguhaye ubushobozi apana bino byo kujya kwibagisha muri Nigeria cyangwa kujya kwityaza imana iguhaye ubushobozi ngo igice cyawe udakunda wumva wahindura ku mubiri wawe ni iki cyane na kimwe ntacyo n'umuntu ku mubiri wawe nanga ku buryo njye ngo numva nahindura nakibagisha shawa igice ku mubiri wa titi udakunda ni cyo wumva bahindura na kimwe pe ugira tatu ku mubiri wawe wapi kubera iki kubera iki utagira gatatu cyane ntabwo nyine nzikunda nyine ikintu mba numva nyine ikintu nashyira ku mubiri wanjye anytime nshaka nyine ntasubize nyine kitavaho nyine ikintu nashyira ku mubiri wanjye anytime nshaka kitavaho nyine mba numva wapi kandi tatu kuyishyiraho tuvuge niba mfite tatu hano ku kaboko cyangwa se aha niba uyu munsi nashaka igaragara ngiye ahantu bisaba ko nyine ntashaka igaragara ntabwo nyine ntabwo nayikuraho birasaba ko nambara ikintu kirenga hano kandi wenda nshaka kwiyambarira akantu kagira hano niba uyu munsi wenda ntashaka kwambara amaherena n'anashaka ko bamenya nyine ko ahantu ngiye nyine bitari ngombwa ko mba nanatoboye ntabwo biri bunkundire kuko nyine naba narayatoboye Titi shanha tatuwaje nzi yo mu mugongo hari indi yari afite yajyaga avuga afite ku kibero aracyayifite cyangwa ntaho ndabona ubwo niba yihafite ubwo arayihafite kuko ntaho ndabona icyo wakoze gusa ari ukumukombyira dushobora kujya koga kuri pisine kandi ntabwo yakoga muri pisine yambaye imyenda iki atakambaye akakabutura kagufi aba yambaye ipantaro muri pisine yambaye ipantaro ariko aho nabashije kubona yambaye amakabutura bogana ntabwo na tatuwaje nabonye kabisa reka bisobanura cyane ntabwo ari mu rubanza ikintu nzajya abatanga bumbya kandi ntabwo uyu munsi mfite hanyuma nyambo imana iguhaye umunsi umwe wonyine ari usigaranye ku isi ntabwo ari byo mwifuriza ariko ari wowe wonyine usigaranye wumva ari nde umunsi mwawumarana kwiha ababyeyi bawe n'abantu bo muri famiye umunsi wa nyuma imana ikakwemera umuntu atarimo abafamiliya atarimo n'ababyeyi umuntu umwe wenyine umuntu cyangwa ikintu nakora umuntu njyewe nkubajije umuntu hatarimo famiye yanjye n'ababyeyi banjye nawamarana nandi suko nasha suko ko bari bo benshi hitamo umwe niwe imana yaguhaye ko bigoranye ariko ufite igisubizo sha rero hari umu mami nyine mwita mami igihe
tuba turi kumwe nge nawe icyo nzi tuba turi gusenga tuba twumva ijambo ry'Imana kandi naba nyene kujya mu ijuru ewa nameze neza kabisa niyejeje ndi mu mwuka kabisa ku buryo ndi burigemo ndi kuri humurirwa ubwo nawe umarana nawe kuko bestowe ubwo ubanza tukaba turi kumwe ubanziriza uwo nguwo uko biri kose tukaba turi kumwe Imana yaguhaye okay Imana ishyizeho discount ikongeje undumu ubwo ni best ubwo nawe ndi kumwe n'uwo mami na best best ubwo ni ukuvuga niti kuko wambwiye ngo wavuyemo famiye yanjye yavuyemo famiye ubwo ni mami na titi brown nabo babiri gusa ubwo ku bibazo byinshi ntangiye kuri icyo nkubaza n'icyo ndeka icyo wakora noneho icyo nakora ikintu nakora ubwo urumva najya ncama amasaha nkabanza nkavuga ngiye kubanza ngiye nabanza nkabonana na mama wanjye mama wanjye twabonana nyuma nyine muri amasaha ya nyuma ku buryo basi napfa ndi mu maboko yiwe icyo kintu nakora ariko mbere yabyo ubwo naba nabanje guhoberana na besto nkamusezera nkamubwira uzitonde uzitwararike uzituho inshuti zanjye zose nkagerageza uburyo nzihuriza ahantu hamwe mu masaha make nsigaranye nabasezeraho basi bwa nyuma reka uwo munsi ntuzagera ntuzigere ubaho uzazi igihe cyawo gikwiriye uzazi igihe gikwiriye cyane basi nkabangabanana nabyaye basi akantu oya reka tuvuge tuti uzazi igihe cyawe Imana niyo imenya igihe cy'umuntu igihe yabishakiye burya ibizi impamvu si byo ntabwo twahangana na cyo yes reka nsoreze hano ibibazo by'amatsiko ni byinshi sinabisoza ngo mbirangize ariko nimba titi adukuye ikintu yumve ko ari umuntu uri importa mu buzima bwawe umuntu wasigara nawe na mama gusa umukunzi we muteye ishoti ubona nasanzwe ubuzima bw'umuntu yamagara reka ntabwo ibisanzwe ibiruta umukunzi wawe birumvikana iruta n'umugabo wawe umugabo se kutambwiye ko nari kuba narashatse ntabyo wambwiye ibyo ngibyo ariko ufite umukunzi reka twigumanire umukunzi wawe niki ko nzapfa tukiri kumwe ko napfa tukiri kumwe ariko besto we nyine inshuti yawe bihari buri munsi nyamba reka ntabwo aya mahirwe njya nyataga nawe mbaze ikibazo kimwe ushaka mubaze ikibazo kimwe uyungiraho ujye umuntu ukavuga atari k'uyu mugabo najya mpaye amahirwe namubaza iki kintu nyambo Jessica Oneya nshaka kuba nyine ukurikije industry ya mbere y'imyaka wenda itanu kuko wari uyirimo I think so na industry y'aka kanya ni cye kintu ubona nyine wahindura cyabaye kibi muri industry kano kanya bitandukanye na mbere nta difference atandukanye n'iyo ni mbona muri industry ubwo yuvuze industry uvuze show business muri rusange y'u Rwanda si byo ra cyo ushatse kuvuga ntatandukaniro rinini mbona ririmo mu myaka itanu ishize n'uyu munsi ahubwo itandukaniro wenda rishobora kumanuka gato winjiye nko mu myaka icumi irindwi kumanuka ubwo ndavuga generasiyo yanjye isa nkaho izigenda igabanuka influence yayo igenda igabanuka hazamo ino generasiyo y'abandi ba actors dufite cyangwa se abandi bantu dufite bari muri showbiz kuko abo dufite uyu munsi bameze nk'aho n'ubundi aribo bari bahari mu myaka itatu ine itanu ishize n'ubundi usa icumi ubwo ni nk'aho kuvuze muri jenoside yanjye cyangwa wanze kuvuga ko nshaje mu mugihe cyanjye ariko ndacyahari n'ubundi ntabwo nagiye cyangwa se shaho urasaze
Dahari dahari aho nteganya kujya ahubwo returu yanjye niyo mbi muzanyite ku munsi wa buranga rutse Kigali muzamanika ibyapa ngo show business back biragarutse kuko ubundi ubwo nasobanukiwe na show business kurenza uko nari nyize imbere ukikora kugira ngo utune ubumenyi bwinshi so itandukaniro ahantu riri n'ahantu habiri ni ibintu byoroshye bya show business like muri iyo myaka 10-15 nuko twebwe mu gihe cyacu hararimo passion kurenza izindi nyungu umuntu yarakurikiye so abantu benshi babikoraga kuko babikunze sometimes abandi bakabikora kuko hari icyo bashaka guhindura giti cyanjye nabikoze kuko nari mbikunze hari n'ibindi nabonaga nabikora neza kurenza uko nabonaga bikorwa icyo cyanjye cyatumye mbikora nkora showbiz cyangwa se numva bigize uyu munsi rero showbiz iri cyane kuri social media niko nabyita ntago nibaza ko abantu babikorana urukundo babikorana kugira bona benshi babikorana gushaka amaview gushaka nyine kubona abantu babakurikira abafollowers abadashaka amaview na abafollowers abadashaka abafollowers nyine na amafaranga ni inyungu z'amafaranga abandi ni ukuba abastari kumenyekana icyo cyo ntago ari kibi kumenyekana ni byiza ariko ikibi ni ugushakisha view n'amafaranga cyangwa se no kubona abantu bagufollowing for nothing uri murandagaza abandi ikindi navuga iyo kinakomeye nuko ubona abantu uyu munsi bataye umwuga w'itangazamakuru ntabwo bikiri itangazamakuru itangazamakuru ubundi bivuga gutara inkuru kuyitunganya ukareba ko yujuje ibisabwa by'inkuru ukabona kuyitangaza uyu munsi rero muri make nta abanyamakuru mbona mbona abanaliste mbona aba youtuber nkabona abakinnyi abaprank abona amaprank ngo yirirwa gukora ikintu muganga ahita avuga ngo yari prank ntabwo ukimenya ukuri n'ikinyoma ni ibiki mbega ubona umuntu avuga ibintu by'uruhande rumwe umuntu araza akavuga amazina y'abantu akayamanuka atitaye uburyo amazina ari amabrand atitaye ko amazina ari amazina ya business akayavuga uko ashaka atigeze ababaza itangazamakuru ubwo ugomba kubaza abo bantu mbere yo kubavuga ukumva versio zabo nimba nje hano nkavuga nyambo nkavuga nyambo wenda ni urugero muri showbiz nyambo yahemukiye titi ni urugero nyambo ntabwo ari umwana mwiza itangazamakuru riravuga ati nyambo arabivuga hiki niyo ni itangazamakuru nyambo ukamuha umwanya akabivugaho ese titi warabivuga hiki ukamuha umwanya cyangwa se twagerageje kuvugisha nyambo twaramubuze niyo mpamvu twafashe umwanzuro wo gutambutsa iyi nkuru kuko nyambo bigaragaza mu nkuru ko ushobora kubeshya ko hari abantu nzi bajya banyandikaho inkuru bakabeshya ngo baramvugishe bataramvugishe even bagashyiramo ibyo nasubije ntamuzi n'umuntu ntaramuvugisha na rimwe mu buzima urumva so ubwo ni ukuvuga ati namuhamagaye bwa twagiye kumureba aho asanzwe bakeneye amafilimi n'ibiki n'ibiki yanze kutuvugisha yanze kugira icyo tuvugaho so ibyo ni byo bita itangazamakuru ntabwo itangazamakuru ari ukwicara imbere ya mikoro ukavuga ibikuri mu mutwe ukavuga abantu ukavuga ibiki ukavuga kuri murakora itangazamakuru ya ngo wenda ni uburyo bushyashya bwa YouTube bw'aba YouTuber ni uburyo bushyashya bw'aba social media influencer ibyo n'ibindi byavutse kubera tekinoloji social media influencers, youtubers nyine byabaye byinshi ibyo rero abantu bamenye kubitandukanya n'itangazamakuru bariya ntabwo ari abanyamakuru ni aba social media influencers cyangwa se ni aba youtuber ariko never call them journalists ntabwo ari abanyamakuru umunyamakuru atari inkuru kandi akagira impande ebyiri zitabogamye so igihe cyagira nibuka twageragezaga gushakisha amakuru no kuyatangaza ntabwo twakoreshaga analyse cyangwa se ibitekerezo byacu oya twavugaga inkuru twatangazaga inkuru aho kandi nubwo I try my best yuko ngomba gukora itangazamakuru aho kuba mu social media influencer cyangwa se kuba umu youtuber nsaba imana izatumye nzagume ndi umunyamakuru kuko nibyo nkundane nabyo nibaza bitaguteza n'ibibazo nyuma kuko uburi mu mwuga umunyamakuru biragoye ko ajya mu bibazo kuko aba yanakubajije nawe
ukanga kumuvugisha cyangwa ukarakara kuko bivuze wanze kumuvugisha ariko nawe urishinja kuko wanze kugira icyo bivugaho ntabwo ibyo byamubuze inkuru gutambuka ariko yagerageje kumva impande zombi none se ibi bintu nyine byo ubona wenda byeze muri iki minsi cyangwa se muri iyi myaka yo kuba umuntu yita ku nyungu ze cyangwa se kuri izo views ntareba izina ry'umuntu runaka cyangwa ibyo agiye kuvuga ku muntu runaka ko bishobora kumwangira cyangwa kumwangiriza cyangwa bikangiriza izina rye mwebwe icyo gihe byabagaho urumva nibyo nakubwiye twebwe biragoye mu gihe cyacu kuko wabaga wagerageje gutegura inkuru nk'uko inkuru igomba kubiteguye kandi iyo ukoze inkuru nk'uko ikwiye kubiteguye uba wamaze ni nko nk'aho amategeko bamaze kuyakurikiza so nukubwa nimba numvishe ngo wenda n'urugero ngo muri showbiz inkuru ya showbiz ni private life sibyo kumva ngo uratwite urugero uratwite kandi wenda ushaka kubijya hanze ariko uko ni showbiz ni inkuru ya showbiz ndibugibwe naba nije mu buzima bwawe urumva mu by'ukuri nta muntu akakwiye kwinjira mu buzima bw'umuntu ariko showbiz ukuntu ikora ari nabyo abantu b'ubu badatekereza ikintu cya mbere buriya showbiz bishingiye kuri relationship iri hagati y'abayikora n'amabrand atandukanye uko tubanye uko ibinyamakuru niyo mpamvu uzashaka nk'inkuru nyinshi zo muri showbiz ya za TMZ zaba zahe usanga bavuga nyine bafite nyamara ati Rihanna niwe washatse ko bisohoka n'ibiki kuko ni ibintu biba bishingiye akenshi kuri private life y'abantu uba ugomba kubyitondera kandi badashaka wenda ko binasohoka so rero uzasanga akenshi ibitangazamakuru bikomeye ku isi biba bifite uburyo bifitanye relationship n'abastar abo bivuga niyo mpamvu utazapfa kubona nyine umuntu usanzwe apfa kuvuga urindeze bakwinjire mu buzima ugiye kubarega mu nkiko binduka ikibazo urumva ariko baba bafite uburyo bakorana n'ibitangazamakuru bya showbiz iyo akenshi bigiye outside ya art y'ibyo mukora y'amafilimi bigiye outside y'imiziki nyine iyo byatangiye kwinjira muri ibyo by'amapaparazzi n'ibiki ikindi uzumve hari n'ibinyamakuru bihora mu nkiko bikishyura amafaranga mu Rwanda rero ikintu nabonye hago aba YouTube bashyashya n'aba social media influencer icyo kintu bacyumva yuko barimo baravuga ama brand name barimo barasebya abantu ku giti cyabo ibyo rero ni ama crime ubu rero umuntu yabishatse wowe nyambo bakuvuza ubishatse wabarega bahana ntibuvuze Tom Cruise nabi yabishatse yakurega wahana abo nshaka kuzajya kurega bihorere ntabwo niba ndakwigisha kurega oya ntabwo yashaka reka nkubwire harisi nyine hari aho bigera abanyamakuru nako bavuze ngo ntabwo ari abanyamakuru umuntu arabyuka agafungura cano voila muri make ntabwo azi ngo azashyiraho iki cyangwa se iki ariko kubera ko ashaka kuzamukana kumenyekana ntabwo yitaye ngo ese ni nkuri inkuru si ibihuha cyangwa se ndi kwangiriza izina ry'umuntu kandi ntazi uburyo byamuvunye kugira ngo rigere ahangaha wa mba mu bantu wenda 2020 babyumvishe abenshi barumva ko ari byo ntabwo bari bumve ko atari byo harabari muri abo ngabo hari abari bite bagufata bitandukanye nuko bagufataga kandi uzize ubusa rero hari umunyamakuru kuri nkuru ki ukavuga uyu muntu basi yabanje gutekereza kabiri ibintu agiye kuvuga ukumva nyine birenze noneho no kuba wenda yagukuraho inkuru ahubwo ari kugutuka nibyo twatsimo tuganiraho ntago abanyamakuru bacu bamwe barumva yuko kuba umuntu ari umusitari bitamukuraho kuko afite human rights afite privacy bo hari umuntu ugiye nkabona ngo barabidefanda bavuga ngo nguno se ngo si umusitari kuba ari umusitari se uzi ko wemerewe kumuvugaho ibyo ushaka kuko uzi ko kuba umuntu ari umusitari afite uburenganzira bwo kuvuga ngo nta muntu wemerewe kumvuga mu itangazamakuru nk'ubu The Ben ashobora kubyuka akavuga ati igihe.com nimbona izina ryanjye ku gihe.com nzabareka nta zina ryanjye mwemerewe kwandikaho kuko muri business yacu ntabwo dushaka ko umuntu uvugaho nicyo bita brand name nimba ari The Ben nakora ikintu gikora inyungu rusange z'abaturage bemerewe kumuvugaho anakora crime ireba igihugu wemerewe kumuvugaho ariko
nakora ikintu kijyanye na The Ben Musical, kijyanye na The Ben Family Private Life, yavuze ko nta muntu ashaka kumuvugaho, ntabwo wemereye kumuvugaho. Oromba cyangwa The Ben ashaka ati exclusivity y'ibintu byanjye byose bizajya bica mu nyarwanda.com cyangwa muri Arisudione, nta kindi kinyamakuru kibyemerewe. Ubwo nyine nta kindi kiba kibyemerewe, kibeshye kikabikora kidabifitiye uburenganzira kirabihanirwa. Kuko nibyo bita copyright cyangwa se gutanga right. Niyo mpamvu uzarebe nimba buri ugenda witegereza uzarebe Bruce Melody ntabwo akunda gutanga ama interview ahantu henshi, uzarebe akunda gukorana na Irene. So biriya narabyanarize nsanga ko bashobora kuba bafite imikoranire yabo, ariko ntabwo byambabaza ngiye ntamubonye hano muri Arisudione, kuko ashobora kuba yarisemo imikoranire n'umunyamakuru umwe gutya kubera inyungu zabo za business. So umuntu ubuhira business ntabwo bituma ngiye ntamutumira, ni urugero ndamutumira, ariko iyo ambwiye ngo ntabwo ari buboneke nkamubona kiye mu kindi kiganiro ntabwo bimbabaza. I understand the business and how it works. Ahubwo ngiye mubwira kugerageza kuzageza igihe nzabonera amahirwe nanjye ko namwakira mu kiganiro cyanjye, ariko ntabwo ndi buzano musebye ngo kuko wenda yavuze ngo no cyangwa yavuze ngo tuzareba mu minsi iri imbere. Oya, ngo cyangwa ngo ko nakugeze inyambo ko nakubonye muri sinino aniya kandi waranze kuza ku gihe, ubwo nyine kugiye bahita batagira bakwatake. Oya, ayo ni amakosa kandi ni byo bintu mbona muri showbiz uyu munsi. So rero nibaza ko abantu bakwiye kwiyo kubaha brand zanyu, ikindi bakagira relationship nziza n'abastari kugira ngo bibafashe kwandika inkuru z'abastari bitababoye no kubona ama exclusivity. Ubundi ni gutyo abanyamakuru ba showbiz nzi kuri showbiz nzi bakora benshi. Nyambo, nari narwaye ikibazo kimwe birangira bajije bibiri, ubwo niba njya kugostinga ntabwo nzaguha ikibazo. Nabajije ikibazo kimwe ariko gifite ebe na se kandi ni kimwe. Nga imagine iyo ushyiraho ubwayo na karongo nibyo. Kandi thank you kuba ikibazo gitumye byibura tudibetinga kuri ibyo bintu. Antuka abantu bubahe amazina y'abantu, bubahe amazina y'abantu, bubahe brand names, banubahe n'abantu ku giti cyabo. No kuvuga izina ry'umuntu ntabwo ari ibintu byiza utabanje gutegura inkuru nyine yagombye kuri balanced irimo ukuringanira. Yes, reka ngushimire cyane, baregejeho half 30 minutes kubera iyi debate. Nyuma nyita debate conversation kuganira. Nizeye ko nakunaganye ijambo mu kiganiro uyu munsi. Oya rwose, iki nabwira abantu nyine bakomeze barebe filime ibanga, kuri na subscribe kuri Davin kugira ngo nzabahe filime yindi, mukomeze no kunywa ibinyobwa bya sana. Yes, thank you so much. Kandi Imana ikurinde, igumye kwagure kariyeri, igumye utere imbere, kandi niba ufite abashuti muri Canada no muri Amerika ubabwire bagiye kuri no website ya GoAfrica.com, habaho ibintu biba byakorewe mu Rwanda, ahubwo hari n'ibintu nawe wamamaza nshaka ko bizaza kuri GoAfrica.com abantu b'abahanzi bakajya babibona. Ni ukuvugana na boss. Kuvugana na boss, muguhuze na boss wanjye nanjye hano. Aba bose bakorane baciye mu bakoreshwa ari nge nawe. Yes, thank you Jessica, thank you Kaimani Kurinde, kandi nsubirize titi cyane ibyo byose mugiye kuvugana nawe, umuntu ugiye umunshimirire unamunsubirize kandi no kuri mbifuriza kuzabyara hungu na kobwa. Amen, no comment. Murakoze byiza. Arakoze cyane. Rero bamwita Jessica Nyambo, ni umukinnyi wa filimi nyarwanda, akaba umwanditsi w'amafilimi, akaba umuyobozi wa filimi, akaba afite filimi ibanga, akaba akina muri filimi, akina muri Kiraman Empire. Iyo ni kampani ya Kiraman Empire producing amafilimi menshi atandukanye Nyambo agaragaramo, cyangwa mujya mubona. Ikindi, Nyambo ni umwe mu bakobwa bavugwa cyane muri showbiz y'u Rwanda mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Noneho kuba ngo ashobora kuba akundana na Titi nabyo byatumye noneho avugwa kurenzaho cyane, ku buryo inkuru ziba zibagarukaho hirya no hino. Akaba rero umunsi twaganiriye uyu munsi twibanze cyane ku bibazo by'abantu bamwibazaho, ibibazo by'amatsiko. Twaganiriye na ubuzima bwinshi uko yatangiye kare n'ibicyari, ku munsi twibanze cyane ku bibazo by'amatsiko n'iby'abantu bamwibazaho. Nagiye nsoma ibibazo by'abantu bohereje hano, ndetse ngendana nibanda cyane kuzana n'abantu hano muri video bakamubaza ibibazo. Thank you so much kabisa
Imana ibarinde cyane. Hanyuma mbashimire mwese twabanye Allen Moon uno muhanzi ati nyamba baje ikibazo kiza sana nize ko ragerageje kugisobanura neza ngabo official website yanze www.y3.africa.com irimo iranga gute nsuti yanjye urebe ugerageza nanone cyangwa urebe hariyo babyita gute nimba ukoresha Apple cyangwa ukoresha Google mu gusura kandi uko babyita urebe nabyo arigera byo biteza ikibazo y'umuntu ashaka gusura imboga sometimes bibi kibazo Fideli banguka byari byiza kubana namwe twabyishimira koze cyane inkoko fresh iki kiganiro cyari kiza peki ryohe amatwi nko kurya inkoko fresh cyo mu ndi inkoko fresh abagatiyemo nako kukamamaza yesi musuri inkoko fresh hanyuma ati ari studio urumuhanga cyane kabise yaba abantu bakoraga kinyamwuga nkawe inkoko fresh urakoze cyane ndashimye nchi zirungu yego brother urakoze cyane nchi zirungu yego brother you can give me your number and unganire uri unyandikira inbox GM King Boy thank you Igor Jase abandi muri kumva kabisa mutavu ya King Boy bano ndabona bari bwo baragaria uwangi rukundo ruzima abantu mwese mwese twagiye tubana kabisa Clementina Isheja King Boy nabandi benshi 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 twagiye tubana batanze ibitekerezo ba Mahoro Shakuru abantu bitwa bashema Kevin ba Imfura ba Majoris Jurisius nabandi mwese gushimire Chantal Taisire nabandi mwese muri benshi cyane twabanye umunsi Steve Derek I am joking Canizio Sera nabandi mwese mwese reka mashimire cyane reka mabwire ko ari akagaruka turi kumwe ku cyumweru gitaha uwiteka barinde mbasigiyemo Davis D ari kumwe na Platinum P mu ndirimbo yawo nshyashya bise JJ bye bye ciao